abakomeretse baba kuvuga batandatu abapfuye ni babiri zina modoka za dena zirashaje za kera akeneye zindi modoka zikiri nzima zifite imbaraga iyi manuka baye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 30 mutarama 2023 aho ino modoka mu bwoko bwa denari paki ibitoki ndetse n'ibishyimbo umushoferi avuga ko yaravuye mu gasantere kabwera mvura gupakurura yerekeje ku kinyoni ariko yagera hazwi nko kuri harmoni ngo iyi modoka ikaza kubura feri akagerageza kurwana nayo bikarangira ishinzwe ubwa mpene hano mu gasantere neza ka Karuruma aho yakomerekeje abatari bake amazina yanjye nitwa Nsengiyumva Samuel nkabana ari mvuye mu ntara y'Iburasirazuba mpakiye imyaka nyijyanye aho bita ibwerampura noneho maze gupakururaho rero hasigara bike n'ubundi ngira ngo mbijyane kubipakururaho bita mu nzobe mvuye aho napakuriraga nko muri metero nko muri kilometero mba mbuze feri nshaka ukuntu kose narwana no kugira ngo wenda nzirikishe vitensi biranga ngo vitensi iba nayo ibaye dawuni n'ubu ni uko burya impanuka ije rero nk'uko kandwana nayo umuntu wa mbere rwose mpuye nawe ngiye kumukwepa biranga hariya ruguru hanyuma mba mukubise ikibishu ari kuri moto y'umumotari ari kuri moto ubwo nkomeza rero nzandwana nayo imana incisha hagati y'amamodoka incisha hagati y'amamodoka ngeze aha ngaha rero nibwo ihisitana igonga borodiri waherukaga kontrole tekinike eh naherukaga ndacyayifite bamwe mu babonye iby'iyi mpanuka bashimangira ko ngo uyu muhanda ushobora kuba urimo umuzimu bavugaga batandatu abapfuye bavuga ko ari babiri kuko yahere haruguru kuri harmoni baza kugonga umotari n'umugenzi iramanuka ikubita undi muntu umwe hano gusa nyine nk'uyu motari moto yibona abaye gutya ari bwarakiva ibwera mvura nawe bivuga ko yapfuye yitwa Korodi yarahetse umugenzi yakomeretse umotari bakuvuga ko yapfuye yitwa Korodi atuye ibwera mvura mu gitega hano hantu ubwo bavuga ngo bashyiramo dodani ubundi dodani wenda nazo zirakenewe ariko ku mugano wagira ngo hano hantu harimo umuzimu niba wenda urabona haruguru kuri harmoni haracuramye cyane bashobora guhita bahindura wenda imodoka zino za hoho ndayihatu na fuso bakaba bazihindurira umuhanda sinzi niba zajya zizenguruka ahandi hantu zikareka kumanuka hano kuko ikigaragara wenda nk'izi zashyira umuteto ziva ibwera mvura nazo bakwiye kujya byibura zinyuranya abahantu kuko hano hantu haracuramye cyane iyo rero buze feri n'ayandi mahitamo ni ukumara abantu hano hasi zina modoka za dena zirashaje za kera akeneye zindi modoka zikiri nzima zifite imbaraga nari ndi hariya ku kiraro ahagana hepfo ntabwo nabirebye neza gusa nyibutse gutya mbona imodoka iguye mitanze iyi mpanuka ibaye impanuka ya gatatu mu gihe cy'ukwezi kumwe ndetse igakomeretsa n'abatari bake aho umushoferi wari utwaye imodoka avuga ko ubuhaname bw'uyu muhanda ari kimwe mu byatije umurindi cyangwa se ubukana iyi mpanuka kubura feri rero ubundi iyo umuntu atwaye ikintu cy'ikinyabiziga impanuka ikaza aho ituruka umuntu ahamenye ujya kumva ukumva birabaye ubwo rero byabaye bintunguye ubwo mpita ndwana nayo rero hanyuma kugeza ubwo bibaye bityo cyane ko kuba ntwaye umwaka wawe nka wa 30 nibwo nkoze impanuka imeze itya imyaka 30 ntwaye imodoka ubu ngubu ndumva mbega ndahungabanye umubiri wose ubuhaname bw'umuhanda iyo haza kuba hadahanamye ubwo ukabura feri ufite uko wiranja bigakunda twataho kugira ngo ukomeze wenda uze guhitana ibintu byinshi ubundi ku ibanga rya gishoferi uhita uyidevya ako kanya ukayivana mu muhanda ariko kubera ubuhaname bwaho ntabwo byakunze ubwo twakubukaga habereye impanuka inkomere zari zamaze kujyanwa kwa muganga kugira ngo zitabweho mu gihe polisi yari igikomeje iperereza ryimbitse kugira ngo habe hamenyekane icyaba cyateye iyi mpanuka yaba uyu mushoferi ndetse n'abaturage basaba ko abayenjeniyeri cyangwa se abahanga mu by'umuhanda bakagombye kongera gusuzuma ibijyanye n'uyu muhanda ngo kuko ubuhaname bwawo hatagize igikorwa izi mpanuka zizakomeza kwiyongera ndetse zigahitana n'ubuzima bw'abatari bake abatekinisi urebye nibo babireba bakareba ukuntu bagabanya imihanda ifite ubuhaname bumeze kuriya bakagira uko babugabanya ku murongo wa telefoni umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Sylvestre Twaje Amahoro yatangaje ko nta muntu wigeze apfira muri iyi mpanuka ngo usibye abantu bane bahakomerekeye impanuka yabaye ubwo imodoka ya Daihatsu ya RIF 486 Y yaturukaga ahitwa Makaho ni mu kagari ka Kabuye imodoka rero yaje kugonga umumotari watwaye umugenzi hakomeretsemo abantu bane ntawigeze apfa nk'uko abantu barimo babivuga ariko
abakomeretse bose ku bw'amahirwe nta umuntu wapfuye abakomeretse bose bajyanwe ku bitaro bya Seashika ndetse n'ibitaro bikuru bya Nyarugenge kuri ubu rero umushoferi wari yitwaye hakekwa yuko yavuga yuko yabuze feri ariko iperereza ryatangiye kugira ngo hakorwe ubushakashatsi bamenye icyateye impanuka mu by'ukuri ariko umushoferi wari yitwaye avuga yuko yabuze feri. Ese ku kijyanye n'ubuhaname bw'uyu muhanda hari icyaba kigiye gukorwa? Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali arakomeza. Birumvikana tugomba gukumira ariko n'ubuyobozi bwa traffic burimo nabwo turimo kubashyirwa imbaraga kugira ngo habeho kugabanuriza impanuka n'ubukangurambaga byose bijyanye ariko ikigaragara nuko nubwo afite ubuhaname abashoferi cyangwa abatwara ibinyabiziga nabo bakwiye kujya bamenya kuringaniza umuvuduko ndetse hakabaho no gutwara ibintu mu modoka bifite uburemere butaruta ubw'ikinyabiziga kigenda. Ikindi kandi hakabaho kubahiriza amategeko y'umuhanda ntihabeho cya kintu abanyarwanda twikizemo cyangwa abatwara ibinyabiziga ngo afite uburenganzira bwo gutambuka icyo bita priorite mu rurimi rw'amahanga aho usanga niyo abona hashobora kuba hari imbogamizi akavuga ngo afite priorite igira uyibona imbere yawe nta mbogamizi hari hagakwiye kubaho koroherana no kugerageza kubahiriza amategeko y'umuhanda. BTN TV mu gasantere ka Karuma mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi. Nibyishimo bavuga ko batigeze barambana nyuma yuko bubakiwe poste de sante iherereye mu kagari ka Byimana. Iyi poste de sante ngikaba yari yaje ari igisubizo kuri bo ngo aho yabafashaga kwivuriza hafi kandi vuba ariko nyuma yaho ngo baje gutungurwa nuko iyi poste de sante ngo yakoze imitsi mike nyuma yaho ngo iza gufunga amarembo ibyo batigeze bamenya impamvu yabyo ndetse kuri ubu bakavuga ko kuba iyi poste de sante yarafunze ngo bitangiye kubagiraho ingaruka zitandukanye dore ko ngo imitsi ikomeje kwicuma yarafunze. Mbere hari abaganga ubu rero abaganga nibakiza n'imiti barayitwaye kuba idakora biratubangamiye kuko kandi twari twegerejwe ubuvuzi ubwo rero umwana ashobora kurwara ninjoro bikakubangamira n'uhita ukabona ukabura ubushobozi bwo guhita umujyana kwa muganga ushobora gufatwa n'ikibazo gitunguranye cy'ako kanya kandi wari kuba wanyarukira hano bakakuvura ari ninjoro bikakugura. Afite abana nerega n'umuntu mukuru ashobora kurwara ako kanya udafite ubushobozi bwo guhita utega moto yo kumujyana kugeza ngo uzave hano ujya amatimba ni ikibazo gikomeye. Ibibazo duhura nabyo ni uko dukenera nko kwivuza bikatugora umuntu yarwara ugasanga nyine bibaye ikibazo kuba umuntu akaba yanayifashisha ariko kuba umuntu yarembera mu rugo cyangwa se waba urwaye cyane ukaba washika ari hakujya ahuye n'ibindi bibazo. Nze kuba hari igihe mba narwaye nkabura imiti nkarwara nk'ibintu by'amaguru ngo ni imitsi nkabura uko ngenda hakurya iriya ubwo bikansaba ko ndembera mu rugo nkajya nkandisha ibintu by'ibinani kandi bidakwiye kubaho. Bitewe n'uko ngo iyi poste de sante mu gihe yakoraga ngo yabafashaga ndetse bemeza ko yari bafitiye runini bakomeza gutakamira inzego zitandukanye zibishinzwe kuba babafasha ngo iyi poste de sante ikongera kuba yatanga serivisi dore ko ngo byagabanya n'umubare munini w'abaturage usanga barembera mu rugo babuze uko bagera ku bitaro bikuru bya Matimba kwivuza. Twifuza ni uko haza abaganga bahoraho buri munsi uko tubakeneye tukababona. Oya rwose niba tubabarire bongere bagarura abaganga batuvure kuko biratubangamira cyane. Byifuzo nuko bakongera bakayifungura bagakora tukajya twivuriza hafi. Byatumye natwe twibaza impamvu nyirizina yaba yaratumye poste de sante itagiha abaturage serivisi ku murongo wa telefone. Twifuza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Matimba. Inshuro zose twamuhamagaye kuri telefone ngendanwa ntitwigeze tubasha kuvugana nawe, gusa iyi nkuru tukaba tuzakomeza kuyikurikirana dore ko bamwe mu baturage bari basanzwe bivuriza kuri poste de sante bimwe mu byo bakeka bishobora kuba byaratumye poste de sante itagikora harimo ngo kuba hashobora kuba harabuze umuganga ariko nanone bakavuga ko ngo ibi bitagakwiye kuba ari cyo gisubizo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Nyagatare. Aba baturage baravuga ko bahora n'ibibazo n'ingaruka zikomeye baterwa n'iki kiyaga cya Nyirakigugu kuko ngo uko iminsi igenda ihita iki kiyaga kigenda cyuzura ari nako gisatira aho batuye cyane cyane mu bihe by'imvura maze ubuzima bwabo bukarushaho kujya mu kaga dore ko ngo amazi y'iki kiyaga aba menshi bikabije maze akarenga inkumbi ari nako abasenyera amazu ndetse akangiza n'imyaka bahinze. Imbogamizi duhanganye n'iki kiyaga amazi yaraje aba menshi asatira amazu y'abaturage
ubungubu nanje ndi muri nka metero ka 25 kugira amazi angereho mo hano muri aka gace amazi gusenyuka amazu atatu kanje mfite abana hariya ni impinja kugira umwana atambire munsi y'urugo abe yikubise mu kiyaga ubwo naco ni ikindi gihombo mba mvuye naco impungenge dufite rero inzu isakusaha umuvumba w'amazi uri gukubita ugakubita itafari na nijoro ushobora kumva ngo wapfuye abantu bishwe n'ibiza by'aya mazi dufite impungenge z'iki kiyaga kimaze kudutera inzara inzara itoroshye ariko urabona ahangaha n'imyaka guturuka hari amazi ukureba ibyatsi bitari kugarura hano yino ni imyaka yari hahinze amazi ngaya mu muryango impungenge zo zirahari bitewe n'uko tubona nyine amazi akomeza no kuza gana dusati kubera ko iki kibazo gihora kisubira kenshi cyane cyane mu bihe by'imvura aba baturage barasaba ubuyobozi ko nibura hashaka inzira ayo mazi y'iki kiyaga yajya asohokeramo mu gihe yabaye menshi bitaba ibyo bakaba bakwimurwa bakajya gutuzwa ahandi hadashyira ubuzima bwabo mu kaga ubutabazi ubuyobozi bukaba bwadufasha kuba bwagomorora aya mazi akagenda nyine niyo mpamvu turi kwiyambaza ngo ubutegetsi bureba aho bwadushije none twakora iki ubwo ni ukujya turarara hanze mu bibara niba badashaka yuko mpfa ntibamvane hariya cyangwa aho amazi bayagabanye umuyobozi w'akarere ka Nyabihu madame Mukandayisenga Antoinette aravuga ko iki kiyaga cyatangiye ari gito ariko ngo uko iminsi igenda ihita kigenda cyaguka ari nako gisatira imirima y'abaturage cyakora ngo aho bigeze ubu ku bufatanye n'izindi nzego hakaba harafashwe umwanzuro wo gushaka inzira ayo mazi yajya asohokeramo mu gihe yabaye menshi kugira ngo adakomeza gusatira abaturage no kwangiza ibyabo kiriya kiyaga ubundi cyari gitoya kiri hirya abaturage banakoresha ubutaka bwaho ariko kigenda gikura nk'uko mwabibonye niho hafashwe rero umwanzuro ko hakorwa bize izabasha gutambutsa amazi ayo mazi akaba yatambuka mu gihe byari bigaragara yuko ashaka kudeboruda arenga ahantu runaka nk'uko aba baturage babivuga ngo si ubwa mbere bagaragaje iki kibazo cy'amazi y'ikiyaga cya Nyirakigugu arenga inkombe akabatera mu ngo z'abakabasenyera akangiza n'imirima yabo ngo bakaba bamaze igihe kitari gito bahanganye n'iki kibazo ari nako bizezwa ko kigiye gukemuka ariko bagategereza bagaheba Gaston Nirembere BTN TV.